Madamu wa Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Jeannette Kagame ari kumwe n'abagore b'abakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma bitabiriye inama ya cogamu barebeye hamwe intambwe imaze guterwa mu Rwanda mu birebana n'ubugeni, kubaka ubushobozi bw'abana b'abakobwa n'iterambere ry'umugore. Iki gikorwa cyabimburiwe no gusura ibikorwa by'ubugeni birimo iby'ubudozi bw'imyambaro n'imitako inyuranye, uduseke n'ibijyanye natwo, ndetse n'ubugeni bwakoreshejwe amarangi n'ibindi bikoresho gakondo. Umwe mu bamuritse ibihangano bye ni umunyabugeni Epa Binamungu umaze imyaka hafi 50 mu mwuga w'ubugeni. Ubugeni nk'uko ijambo ribivuga ni ukugenekereza, gukora ibisa nka. Iyo mvuze ibisa nka, bisa nk'ibyo wumva ureba mu bwenge bwawe, ugakora ikintu wumva kikurimo kandi wumva gifite uburyo wowe ubireba ukifuza ko n'abandi babireba nk'uko ubibona, cyangwa se bikabaha ikindi gitekerezo gisa naho n'icyo wowe ubona. Ni ugukora ikintu gishobora kuba cyafasha umuntu kugira ngo ashobore kuba yatekereza kurenza ibitekerezo afite. Ubikora cya mbere ubikunze, cya kabiri ukabikora kugira ngo ubikore neza kandi ubinoze, n'abantu babone ko ibyo ukora koko bifite ireme. Hamuritswe kandi ikawa y'u Rwanda ndetse n'uruhare rukomeje kugira mu guteza imbere abagore n'imiryango yabo muri rusange. Muri iki gikorwa hasobanuwe birebana n'inkomoko y'ikawa, uko itunganywa mbere yo kugezwa ku isoko, ndetse n'uburyo itunganywa mbere yo kunyobwa. Abitabiriye iki gikorwa bakaba bamurikiwe uko ikawa imeze muri ibyo byiciro byose, ndetse bagira umwanya wo kumva icyanga cy'ubwoko bugera kuri 5 bw'ikawa yo mu turere dutandukanye two mu Rwanda. Kugeza ubu abagore basaga 30,000 bakora mu buhinzi bw'ikawa babonye isoko ryayo muri Question Coffee, aho bishyurwa mu madolari, ibintu bavuga ko bimaze kubahindurira ubuzima. Icyiza tubona ni uko iyo uhinze ikawa ukayikurikirana, ikawa ni amafaranga. Ikawa ni amafaranga, mbega iyo ufite ikawa uba ufite amafaranga muri make. Bigera rero ku muhinzi kuko niwe nyiri ikawa. Cya giciro cyiza tuvuga kigera ku muhinzi, kandi bundi abantu baravuga ngo uyu mugore yakize urugo ruba rwakize. Amafaranga ageze ku mama, mituweli biri buboneke, imyigire y'abana, muri make ubuzima bw'urugo buba bwabonye umurongo. Muri iki gikorwa kandi umuryango Imbuto Foundation wagaragaje intambwe imaze guterwa mu birebana n'uburezi bw'umwana w'umukobwa. Umuyobozi w'umuryango Imbuto Foundation Sandrine Umutoni avuga ko guteza imbere uburezi bw'umwana w'umukobwa ari inyungu ku muryango muri rusange. Again, we have been very fortunate to be able to support the education of girls. Dushyigikira uburezi bw'umwana w'umukobwa kuva akiri muto, duhereye ku mbonezamikurire y'abana bato, uburezi bwabo, guhemba abahize abandi mu bizamini bya leta, ndetse no gutanga buruse zo kwiga ku bazikeneye. Icyo twabonye ni uko aba bakobwa baba barahize abandi, bashyizeho ihuriro ryabo ribafasha kubera urugero abakiri bato kuri bo. Muri bo harimo ababaye abaminisitiri, abakora business zabo, ba rwiyemezamirimo, abadokteri, abanyamakuru. Abo bose banyuze muri gahunda yacu, batanga urugero rwiza ku bakiri bato, bakabereka ko imbere ari heza, kandi ko bashobora kugera ku nzozi zabo no gutanga umusanzu wabo mu iterambere ry'igihugu. Really fulfill the dreams and contribute to the development of our country. Mu ijambo rye ku burezi bw'umwana w'umukobwa, Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yavuze ko mu Rwanda ndetse no mu muryango Commonwealth muri rusange hari abana b'abakobwa bagize amahirwe yo kwiga kandi bakavamo abantu b'abahanga. Avuga ko uburezi bw'umwana w'umukobwa bukwiye gukomeza gushyigikirwa. I've been blessed to found and chair Imbuto Foundation. Nagize umugisha wo gushinga umuryango Imbuto Foundation no kuwubera umuyobozi. Niba twifuza gufasha umwana w'umukobwa kubona uburezi hirya no hino ku isi, amahitamo y'ubuyobozi bwacu agomba kudufasha kugera ku byo twifuza. Tugomba gutora abayobozi bashyigikira icyerekezo dufite cy'uko abakobwa n'abahungu bagira amahirwe angana yo kujya mu ishuri, kandi bagafashwa ku buryo bungana kugira ngo bige neza. Ikindi tugomba kwemera cyadufasha gutera imbere ni uko gushora imari mu burezi bw'umwana w'umukobwa ari ugushora imari muri Commonwealth, mu bukungu bw'ibihugu n'iterambere ryabyo. Investment in girls' education is an investment in Commonwealth countries' economies and progress.
Umuryango Imbuto Foundation umaze imyaka 20 ukora ibikorwa byawo birebana n'ubuzima, uburezi no kubaka ubushobozi bw'urubyiruko. Mu birebana n'uburezi, uyu muryango umaze guhemba abana b'abakobwa bahize abandi mu bizamini bya leta barenga 600, abandi barenga 800 biganjemo abakobwa bakaba barishyuriwe amashuri. Karine Mutoni, i Kigali.